nyeganyeza amaraso mubwire ngo hari imbere yawe. Uwiteka Imana nyeganyeze nubwo utabirebesha amaso arimo aranyeganyeza, nubwo utabibonye arimo aranyeganyeza. Ingabo z'Uwiteka zirimo ziranyeganyeza. Nzamura haleluya. Kalura TV. Nyeganyeza umuntu wicara mubwire ngo tugiye gufungura. Haleluya. Tugiye kugira gute? Tugiye gufungura. Urufunguzo ntabwo ruba runini, ariko kujya rubasha gufungura ibintu bikomeye. Hanyuma kubaje hari amaze kwivuga, nitwa Karuranga Aime Moses, ni pasiteri. Ibintu Uwiteka Imana akomeze kuduhana umugisha. Nongeye kunezererwa Imana cyane rero yanyemereye kubana namwe uyu munsi. Ni iby'igiciro. Haleluya. Nyeganyeza umuntu mwicaranye mubwire ngo uyu munsi urabona ubwiza bw'Imana. Uyu munsi urabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Reka tuyobe ijambo ry'Imana tudatinze, kuko inota y'urufunguzo murayizi. Turebe ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yosuwa, ubuhanuzi bw'umugaragu w'Imana Yosuwa, ibice 5 n'umurongo wa 13. Dusome, haravuze ngo marayika abonekera Yosuwa. Nuko Yosuwa yegereye Yeriko, yubura amaso, abona umuntu uhagaze amwerekeye. Umuntu uzi gusoma neza Ikinyarwanda mfashe ndimo ndabona, ndabona ntabwo kureba neza. Yesu nashimwe. Umuntu usoma Ikinyarwanda neza asome kuri asome. Soma cyane. Yegereye Yeriko, yubura amaso, abona umuntu uhagaze amwerekeye, afite inkota mu ntoki. Yesu arangije aramwegera, aramubaza ati, mbese uri mu bacu cyangwa mu babisha bacu? Arangije aramusubiza ati, oya, ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Yesu arangije yikubita hasi y'umutwe, arangije aramuramya, aramubaza ati, mutware, ujye umugaragu wawe untegetse iki? Nuko umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yesu ati, kwetura inkweto ibirenge byawe, kuko uhagaze arahera. Yesu abigenza atyo, wakira neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Hindukira umuntu wicaranye mu bwenge, urasaba kwetura inkweto gusa. Kugira ngo abone imirimo y'Imana urasaba kwetura inkweto gusa. Yesu nashimwe. Mu yandi magambo urasabwa kwizana ubundi Uwiteka Imana akugenderere. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Shema ry'Imana yatubwiye ngo Yeriko arimo atembera. Mu yandi magambo aba bantu mu bwoko bw'Imana barimo kuzamuye mu ntege, bamuherekeza mu gihugu cy'isezerano aricyo Kanani. Bageze mu nzira, babanza bareba,
gukiba y'ukuntu bazakugenda. Haleluya. Ariko Imana ishimwe waje aho ngaho kuzi kubaza imbaraga uko bizaterwa. Haleluya. Haleluya. Ariko mumenyereze umuryango hejuru Imana yo mw'ijuru yakurije. Haleluya. Imana yo mw'ijuru yakurije yo hejuru utarabibwizwa. Wanaweza kufu. Amen. Mungu Bwana mshukuru. Mazingira yako mbili moja hapo kidogo. Ukali kidogo kwa mkono. Ujami hawa mtibuku kwa mkono. Ihangane yewe kwa mkono. Uweze kama mkono hashi. Hayo nao watakucha. Ukoache kujira nao watakucha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ijaachia muri jamii mtakatifu vikikiripo. Haleluya. Ijaachia muri jamii mtakatifu vikikiripo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ijaanza kumekuja watu tunyaji tukura, hapo wakaanza kwa ipati tudoko kima. Kwa tunyaji tukura uje kukolecha. Mtangaza mwezi wa shini. Haleluya. Ndio muri mitirani. Imekaraka tabu kwa Bwana. Ukiona kuja kujaje. Mwanadamu hapo baada ya kukomeza mkuu alikuwa anajitafuta uraha yeye wa Mungu yeye wa amana uraha na jambo lingine kitababu alikuwa anajitafuta yaku wale watu na wazai wazao na wazai sasa kwani au ni ndio ya viti vishora yes Yesu anashindana. Haleluya. Haleluya. Munyegeze tumubengu mleza w'Imana yaba mutashe ibintu byose birahinduka. Ibintu byose birahinduka. Birahinduka. Yesu nashimwe. Haleluya. Wewe ikomeza gusa. Ibintu bireba ibintu bizabyukorera. Imana yishitwe kandi Imana yishitwaki. Haleluya. Yesu imagenda genda mu mukuto. Bavuga na marayika w'Imana. Abona marayika w'Imana Yesu abarikanga arabaza abarika n'abandi unawacu cyangwa abacu uravuga kutuza Yesu wamwigirwa. Haleluya. Wigirwa n'abandi benshi ahubwo cyera jegani akaboneka inzo ngo hamwe n'abandi nawe hanyuma rero n'abandi nawe ntabwo yicara barasakuru munyeganye vuba ngo bategereje ubutabazi ibyo bategereje ubutabazi hari ubutabazi bwihuse ku buzima bwawe hari ubutabazi bwihuse ku buzima bwawe hari marayika ukomeje guhagararana nawe Yesu yashimwe cyane aramubwira ngo nje nonaha kandi kizanye nje kuba umugabo w'ingabo z'Uwiteka nje kuba umugabo w'ingabo zijya kuturwanira nje kuba umugabo w'ingabo zijya gushakira inzira nje kuba umugabo w'ingabo uje kugira kwitwa iyari imbere yawe Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Aramubwira ngo none ngewe nkora iki aravuga ngo tuza urugamba ntabwo rwawe ntabwo muzigera murwana ntimuzigera muhiteko mwebwe mutugushi niba ari mwisimbi gusa mutegereje ku munsi wa karindwi muzagenda mugere Yeriko. Haleluya. niba mugere Yeriko muzenguruke Yeriko bucece. Haleluya. muzenguruke Yeriko urashaka ko Imana yaguficha mu kigerageza kandi urusa wabona nafi utajya kuba Imana nawe ibyo abantu byongere. Haleluya. Bareza sitwe abantu bara bamwe bakundimusha abantu bara bategura icyo batubana wowe musa tuza kwana bucece urugamba mwene bucece mara byo mu bibazo mu karindwi bucece utavuga ushora karindwi. Haleluya. kushora kagahera kushora karindwi mbese uzavuga kabiri mutera. Haleluya. abafite ibivuga byose bazabivuze ahubwo muri agakiza ubutekerezo bazabibamisha. Haleluya. abamubwira ngo twagane ingabo z'Uwiteka ubwo muzavuga muzenguruka bucece twebwe. Haleluya. nubwo ubona ni inkota ntabwo ari inkota gusa. Haleluya. ahubwo twaganye imirongo n'amatiku bose asize abafundi hano ni bantu bagiye kutubuza abafundi
kujya kubaka maze ibintu byo kubaka nta mafundi barimo yesu bashimwe haleluya ntacyo bitwaye nubwo ntabarimo ariko nabikubwira by'ubu yesu bashimwe aramubwira ngo njyewe n'ingabo z'uwiteka ntabwo naje nitwaje inkota gusa ahubwo nabazanye inyundo ndetse n'ipfumu ndetse n'ingabo z'uwiteka bafite inyundo ndetse n'amatiku twebwe tuje mu nkuta za Yeriko haleluya bwana yesu asifiwe munyeganyeza umugenda hari abamarayika bigiye mu nkuta zari imbere yabo hari abamarayika bigiye mu nkuta zari imbere yabo turinjira mu nkuta za Yeriko ubwo mwese muramuzenguruka turagaba tugerageze tugende tugerageze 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 ubushomeri tugerageze ubugumba tugerageze amagare tugerageze haleluya tugerageze uburwayi tugerageze haleluya bwana yesu asifiwe hanyuma nimumara kugera ku nshuro ya karindwi inkuta zizahinduka mutazikozeho nyeganyeza amaraso mubwire ngo hari iri imbere yawe uwiteka imana nyeganyeze nubwo utabirebesha amaso arimo aranyeganyeza nubwo unabitaboye arimo aranyeganyeza ingabo z'uwiteka zirimo ziranyeganyeza nzahora haleluya haleluya topere mangoze kilebo takuwa mangoze kilebo lelebora sile mangoze kilebo munyeganyeza umubwire ngo ari uwiteka imana itakwigorera mangoze kilebo takuwa mangoze kilebo lelebora sile mangoze kilebo ongera mubwire ngo birayitagutse mubwire ngo biratagutse bya bindi birayitagutse haleluya bwana yesu asifiwe munyeganyeze ngo mwakire ubutabazi akira ubutabazi akira ubutabazi ongera umubwire ngo akira ubutabazi bwana yesu asifiwe haleluya munyeganyeze ngo turatabawe uyu munsi wa none turatabawe bwana yesu asifiwe imana mu ijuru itugirire neza kandi imana mu ijuru iturwanirire cyane haleluya haleluya ibyari bimeze gushyikiriza yuko uyu munsi wa none ibyago byagize gute birarangiye ubuyobozi buratambutse mu izina rya yesu hakurya gusenga n'imana imana imushoboza umugisha uri mwiza yesu ushobora byose ntazanye nawe uyu munsi wa none nyakubahwa twaje kubihereza icyubahiro kuko imirimo n'ibitangaza ukoze muri iri teraniro ubwoko bwawe mwana w'abana bari barashakishije inzira